Bavuze neza neza, numariwe. Sha, numariwe kabisa. Kora n'iki ko njyewe izuba ryankubise, ko nta n'ijana mfite mu sasa? Ubuse umwe ariko. Abasa mwebwe akazi muba mwakagezemo kugira ngo akazi ese abakiriya barimo se ariko mufite ifitina, mushaka kugira ngo ntaza kurarira sha. Jya hariya ruguru ruje inyuma sha, uze. Twaza ku Sawa, reka mpage ariko Yihute. Murabeshya, nimba Imana yateganyije ko ndi burya ndarya. Oya. Ahubwo byinuza aho ngaho ubugutana wabugutanye. Aye sha, gare ryanjye rimaze no gusaza bimamo. Ntukayamare muri dunda ubwonko uzajya ukoresha. Ntabwo narara kadonda ubwonko bana. N'ibigambo bibi gusa. Ririmo rirajegera nka voka yeze. Ukoresha. Yego kiriya, ngwino twigendere. Twagiye, twagiye ko. Akagare keza musaza. Twagiye ko. Ngenda shaka igare ryiza, ntabwo igare rishaje. Ariko wowe Ariko byantangaje. cyane, ntabwo nagenda. Akira igare, nagenda bro. ku igare ryawe kubera ko Akira. ushobora gukora impanuka Njye narakora. nkakurenga nkagwa imbere. Ibintu Igare byo kuvuga ryawe amagambo menshi rikagenda. tubyihorere, icara ku igare twigendera, nubwo atari ryiza cyane ariko njye ndi muzima. Uriya muniga ngo itabi, ibintu itabi byaramwishe, arwara ibintu bibi by'ibirwara. Uyu niwe mwiza kubera ari na muremure. Akira musaza. Tunakoze impanuka ntabwo nagwa imbere. Nubwo uri kuribona kuri, nubwo uri kuribona kuri, nta feri rigira. Irayigira. Uri Nta feri kumbeshya wowe. rigira. Irayigira. Ahubwo wowe tegereza undi muntu uraza arahita. Ntabwo ujya ufata ukuri wowe, ntabwo ujya wumva ukuri, nicyo ngukundira. Noneho urabishima ubwo bwanwa butaye hariya, urabishima ubwo bwanwa butaye hariya, naho urigendeho urwo rudarwa nutarusiga mu nzu. Uwo yaraye dore yatashye saa 9, arasinzirira mu nzira wirebera kandi. Ariko Urumva, icara ku igare, njyemba ninywereye ibintu inama zawe by'icyayi. ndazumvishe, reka ze twigendere. Icara. Ndamukatiye birarangiye. Icara tugende ba. Ugabanya amagambo ushaka cyane. None se? None se uramujyanye? So, Wabona kugushije. uramujyanye se? Uriya mutipe dukoreye. Yari yanaryicaye wenda uraraburije. Uzi ko nari mbonye Uzi ko usa nkaho uhiye mana. Ariko Se nta ndabona undi mwana. antegereje. Ariko uriya musenzi ndagasa aranzengereje. Nihorera, ibintu tuzamukora sha. Ndagaswe. Umunsi umwe nakomeza kuzajya azana biriya bigambo, nzakwereka akantu tuzamukorera. Birambabaje ariko. Turagenda, amafaranga ari buboneke uyu munsi, turarya. Murarya se? Tayari ijana amaze kuryinjira. Ari wowe uburiye, hari ubwo ari jyewe. Umva, ndagaswingiye. I Kigali se hari urugo ruhaha Uzajya ureka ibihumbi? ibintu nka biriya by'ububugutana. Ntabwo ari ukubugutana, ubundi mujye mureka abantu twirire. Umva nyine, ahubwo uzi ko kuva navuka njye mba mfite inzozi zo kuzagenda ku igare Akajyana akasubira. ritatse neza. Wazabiguze, wazabiguze. Mani ntiza neza, umva se, ntizaho nawe ndabizi, n'uricara ku igare nk'iyi karanyongeka. Ayo ukorera se turayagabana? Humura we, ikibazo ufite ni ukwicaraho gusa, umugenzi naza ndahita ndiguhera. Yawe wamenyereye kugenda ku igare Sha rishaje. ntiza. Mwana. Ntizaho njye nanjye byurana ntiza. Hasi ryanjye ngewe Watwiyiriza. Ariko ntabwo. Nava mu nzira ntiza, nawe ubundi mpande igare umpaye ni rizima byo. Rizima musaza. Muba mwarateguye, naho ubundi abagenzi naza ndahita ndigusubiza. Ahubwo ntizaho kwijuru ko ntambarije kuva nanjye ninjire mu kinyonzi. Yanjye wapatse. Se wagiye. Uze wagiye. Ufite ikihe kibazo? Kuntezaho by'akanya gatoya ni ikibazo? Izi amasegonda 10, 10 nkipima. Isongora ryawe ari igikenya. Wapi mani, nta byo gusongora. Yambara bate se kandi? Ariko iryo gare ni original. Iryo gare riheruka mu igaraje mu kwa 12 Ese abagenzi kwa bibiri na barabonekara? rimwe. Ubundi iki nicyo bita gusengera igare, ubu ngiri mwararisengeye. 2001, iryo ngiryo nibwo riheruka mu igaraje, naho twebwe tujyamo buri munsi, buri Imana munsi. niza n'umugenzi, ikaza n'umugenzi, ndahita ngusubiza igare ryawe. Ndagasegitera Imana. Ah, ni desa musaza. Ntari za senke isura zima. Za senke isura zima nyine. Mutware se muri ya senisa nagusigayemo, hanyuma ngusubize turuwasi. Oya maye, nta biceri mfite musaza. Urabishaka wa. Urabeshya, urarijyaho iriryo. Ariko ndabibonye, gusirimuka si ukugira ubwenge koko. Uratinyutse ugenze kuri iki kigorogoro ureba igare rizima, rodage number one. Ugize ngo Ubu ngubu uzi ko ushobora kunyonga umunyururu ukaba Ata ntabwo umunyururu. ukamuha. Ariko ibintu mwaba muvuga murabizi. Ubundi mwagiye mukoresha ma, mwagiye mukoresha, uzajya uyabona uhita ugenda unywe danda ubwonko n'ibyuma n'ubuyuki, njyewe nywa igikoma. Iyizire kuri iri kiriya. Icara kuri iri gare ba. Iri gare ni rodage. Man, mfite igare rinini. Iyizire rata ahangaha. Nta n'umuntu mwiyisi. Twagiye man. Nta n'umuntu ku isi utazi ko ufite igare ririho. Icara hano, mba naravunitse nkakoresha igare. Iri twarakoresha. Se wacecetse, ubundi utwara abagenzi nta n'ijiri. Yesu we! Kantu kagufi. Njyewe uzatsindwa gacika amaguru kabona umuyobo. Manu, urabona ibintu ankoreye? Muhaye igare ryanjye rizima, reba igare ampaye ararisebeje ngo rirashaje. Iryanjye rya rodage ndarimuhaye, none abagenzi bose abamazeho. Uretse nagaruka ndamwereka. Sha, uramubona se sha nyakuhambirwa? Ubu ngubu ntangendereho amaturu ayo mwihorera, ariko turabona. Arashyirwa se. Ariko mwihorere man. Ariko mama mwarakoresheje ndagaswingi njye uzirike igare mutwanga kugira ngo ni indege ntwaye ive wikina. Ariko kirashaka no kungongera ku byanjye. Iri gare riragenda. Ibyanjye Sha. naguhaye. Uzi ko ndifite ntakenera moto? Iri gare ndifite nta za moto nakwirirwa ngura. Iryanjye ndanyonga nkasuragura. Ati byawe abagenzi babana akicwa, ndarikwatse, ndarikwatse. Byari ko undi mukiriya aza umujyana. Ubundi se ko aya mbere mba nayariye? Cyangwa Icyampa ko umukiriya ugaruka umujyana. Icyampa akaza ari umukobwa namutwarira ubuntu. Noneho ntaza ari umukobwa ndamutwarira ubuntu kugira ngo ubuntu. Oya, ntabwo ubuntu mu kazi se bubaho. Ese ubundi aya mbere ko nayakoreye mwe mushyata? Narababwiye ngo mujye muva mu rugo musenze. Sinasenze se ngiye kuva mu rugo? Ubu niba wasenze se ukoreye angahe? Undi wo ni untwara ndamenya. Wenda uwanjye ntaraza. Nta bupfukamunwa, nta kintu. Ngo se wowe urakangwa? Ntabwo byifunga. Reba umwana w'Imana ukuntu mbana, kereka haje undi. Uriya urasa umukiriya musaza. Karibu rwose. Kugira radari ni angahe? Turwasa yonyine. Karimeshi. Ntabwo ari menshi kiriya. Sisita. We. Twigireho rata. Nangahe? Na byiza. Ariko ntimugira n'ubwenge ko umukobwa mwiza gutya mukamugenda bene ako kageni? Sister, ndakugabanyiriza 50% ryayo baguciye. Oya. 50%. Yose se? Si turasaba baguciye ibyitanu. Icara ku igare risenge. Ubundi ugendera ku magare, ku bigare by'abantu baba Kiriya uragiye se? Ngaho ngwino kuri desa twigende. Abanyamagambo wigendere. Nta n'urukundo biriya bicucu bigira. Ugize ngo Nta rukundo bagira. Urabona ibintu. Ariko ntibajya mugira urukundo. Umwana mwiza nk'uyu nguyu aracyari n'umunyeshuri, nta mafaranga agira. Yaduhorera, hari igihe yaduhorera. Mugabanye amagambo. Ubundi ifite inamugira ndabimenyereye muri aka kazi. Amagambo. Ikibazo, ariko ikibazo noneho umuntu andindira umutwe we. Niko se man, tubigenze gute? Nyavuye mu rugo wowe udasenze. Wapi, nasenze. Wasenze? Nasenze mwana. Wasenze ariko Imana ntiyakumva. Njyewe nasenze, ahubwo sinzi impamvu yebawe igare ryanjye. Umva nanjye kandi. None se Reba ndarya? nakoresheje none Ndarya se abakiriya man? babuze. Oya, ubu se ndarya? Turajya kwa murokore. Ndarya se? Twikopesha ibyo kurya, ejo abagenzi nibaboneka tuzamuye. Umukenya mwana, dore ngicyo kiraje cyo gatsindwa Kugira ngo uyu n'Imana. munsi turarya. Ibintu dukoreye. Ariko ntimukanzire ngo nuko murira amafaranga. Ntabwo ari ukukuzira. 4 n'itanu mushatamya. 5 man, wenda sha, Ubwo haza abandi. nayo wakoreye mbere, ariko sha, Haza abandi. Ahubwo ndumva noneho amaraso yashyushye, nibwo nkigera mu mahina yo gukora akazi. Wadukoze. Erega ubundi mwe mujye mubanza musenge mu erega n'ubundi mu gikoma ngeneye radonda ubwonko, ariko ntabwo muzi kureshya abakiriya buriya. Wowe se ubareshya ute? Buriya mwebwe mujye mutegura. Ubundi nimba uje mu kazi ukaza urwuzu wapi urambaye wagira ngo ugiye mu kiraro. Ugize ngo Dara n'impamo y'Imana. Kereka haje abandi ahubwo. Ntabwo badutwarana, mba ndogamiba neza neza. Muragambe. Noneho ni uguhita nanakujyana. Mwumve. Kiriya. Nshaka umuntu ungusha hasi. Igare rya ni rizima, urabizi neza. Ntakibazo, tugende rwose. Okay, noneho urabona ni saa 4:35. Rwose Ndashaka kuba birumvikana, ngenda aho usanga ngeze. ngezeyo. Ariko wajyana. Ariko burya abagenzi namwe, hari abagenzi mbona muri abasirimu ariko mu bwenge muri vide, siko muri ibicucu. Umuntu ugiye abakiriya. None se areka abakiriya? Mani, ntuga Ntabwo niyumvisha ukuntu abantu Umuntu bategera ndamutwaye, Oya, mureke arangiza mbivuge, ngo mureke mbivuge. ndamutuka Ntabwo njyewe. niyumvisha ukuntu Twigendere rata. Ase mwagiye Uzi yuko nuko nakijijwe mba ngukubise umuntu cy'abakiriya ngo ni ibicucu. Muri ibicucu mwe. Turi Ntabwo Ugize mwagenda ku magare y'abantu batajya barya. Njye nariye nanyweye igikoma, nkarya n'umushyushyu. Tujye ngo turi ibicucu. Ubu n'uriya muntu aratunze. Uzi akazi dukora sha? Yajya gutanga raporo womye mu Busuwisi ijya uzunuka. Ngo ngufashe kiriya. Ugiye kumukubita. Ujya gutanga raporo mu Busuwisi ijya mu n'ikaramu ijya uzunuka. Bakurwa ruganda, bakurwa ruganda. Ase mwabyoroheje, ngiye kuba mvugisha ukuri. Ntabwo kubyoroshya, ubu tugiye kuguhana nk'abayobozi. Uko mushobora kuba muzira kuvuga? Tugiye kuguhana nk'abayobozi, urumva? Nasi igare ryanjye se? Ku igare. Ku igare. Ahubwo turaritwara. Igare ndabona rikozwe mu byuma, nubwo Turaritwara usunika. Ariko murandenganya, njye mba mvugishije ukuri. Turaritwarira igare. Bari abanyonzi ntabwo bajya barya. Ase murashaka iki se? Ase mwanditse nabi. Urankinisha, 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 urankinisha. Hatagira umusilamu w'umunyonzi. Hatagira umusilamu w'umunyonzi.